ngezeyo uwo mumara ansengera arangije arambwira ati ariko rero nge ndikubona imbere yawe hari gereza hari imiryango ya gereza ugiye kujyamo mu mutima nkajya mvuga nti aha ya bwa buteka mutwe bwabo buratangiye sasa narinzi nkora kunyaka amafaranga ariko ubwo akabimbwira ari gusenga nanjye natuje mu mutima nkajya nyine mpinga bya indi by'abasore dupinga ndanitahira ubwo ni mu cyumweru cya mbere mbere y'uko mfungwa yego none mu cyumweru cyakurikiye arampamagara impamagaye wumve nyine amatwari mu rupfu amatwari mu rupfu arampamagara nkajya nanga kumwitaba uzi ngagiye gusaba amafaranga kwera ko yakusengeye ubu wabona eh mayi mbara tabari kureba iki kigali aba byaye ntago yareba ibiganiro no mu mama mani mukora urumva arampamagara nkajya mvuga nti bashaka kunyaka amafaranga ibintu by'abarokore nabyo nanga kumwitaba icyumweru gishari ari kumpamagara nanze kumwitaba muri icyo cyumweru nibwo nafatiwe ariko se kubera icyo abantu babwiriza benshi baba ari abakene ako rero abisobanukiye ni abakire use bayo ngo se abakire abatekamo aba bakire naje gusanga ari abatubuzi abakire ni abatubuzi umuhanuzi w'umukene niwe muhanuzi basiga byose bagakurikira Yesu naje kubivumbura ko umuhanuzi w'umukene ashobora kuba ari we muhanuzi uhanura ibyanya Yes, reka nongere ngwikaze gukurikira ibiganiro byacu kuri 3D TV Rwanda ngusuza uherereye hose uri mu majyepfo mu majyaruguru ibirasirazuba uburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali mbanze neza nkurikiye gatanu kuri gatanu nawe uri Burundi abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora nabo tubasoze kandi twizera ko bameze neza uri Burundi awe bavuze uri Uganda Kenya Tanzania Kimironko sisi mu Rwanda nabari Remera uri mu nyine mujye mu mensho ninga inche zose okay ubundi uvuze ngo abari mu mujyi wa Kigali Jandiye kunzwe kimironko irimo giporoso. Arabantu bazi rero yuko nyamirambo ariyo Kigali buryo. Ahubwo ubundi nziko umuntu wa muri hano kabeza gahita bangora kandi Kigali kugaje inyarugenge ari. Yes, ibyo se niko kubwira. Yuvuze rero ngo nabari Kigali, arantu bigirira ngo uri kuvuga binyamirambo razajya rugenge no mu mujyi. Yes, ni ibiganiro tugiye kwiganirira dufasha kandi kugira ngo tuze kuza kuganira. Ari mukumbuye, ari yashize iminsi cyane tutarimo kuganira nawe nyuma y'igihe kinini. Tutanabonana aho. Tutabonana. Nyuma y'igihe kinini atari nahangaha. Kubera ibibazo byabo ni by'abagabo twese bitugwirira ariko Imana ishimwe abagabo ariko se reka nkubaze kuki ukunda kuvuga ngo gufungwa ni iby'abagabo uzimbwa zuzuye imagera yango ibabo no kubera ko umuntu wese ni umuganda wo gufunga mana ariko ntago bivuze ngo ni iby'abagabo mana ubu kano kano ko gufunga ni iby'abagabo tuzaga kureho kuko hari n'imbwa zibayo ni kwa kundi bajye bavuga nka biriya mvuze ngo habayo n'imbwa kandi bajye bavuga ngo ukabwira nk'umuntu ngo sha uri imbwa imbwa zaharagowe muri habaho n'imbwa z'abana beza mana oya ni ukuri ku Imana none iyo abantu bose bafike bagereranije n'imbwa n'imbwa ubuzitutse kandi habaho imbwa nzima habaho imbwa kandi bugize uko abantu banatubwiye mu bushakashatsi bwakozwe ngo bwagaragaje yuko imbwa ariyo kintu cyambere kigira urukundo kurusha umuntu cyane abantu bose abantu babaye babaye ibi uri umuhamya abantu ubwo twa uri umuhamya ngira ngo hari ahantu bamaze iminsi nawe ariko uri umuhamya cyane utari umuhamya naza hano bizu azaza avuga ati ngiye nago ndi umuhamya wo kuba ku munani ngewe mita nshaka ikintu kiri tipike mita mubwira nti shasa bita shaka wowe uravuga keretse mutaziranye ariko muramutse muziranye byanze bikunze ari akantu buzi neza buri muntu wese agira abanzi n'inshuti agira inshuti nziza n'inshuti mbi agira n'abamugendaho n'abagome n'abashaka kumuhitana buriya nusanga udafite abo bantu uzamenye ko udatwika ntabwo uburenze ubundi uburyo umuntu udakosa n'udakora udakosa n'udakora buryo iyo ukora byanze bikunze gukosa biraboneka bivuze ngo rero niba udafite abanzi niba udafite abantu uzaba nta mukozi ukurimo kuko abantu bifuza ko utera imbere abandi bagashaka gusubiza inyuma kandi abantu bose bakunda buriya umuntu ukennye buriya iyo ukennye abantu bose bakwiyumvamo avuga ati suriya none ko ntacyo yica agakiza ntitwa mwanga ntitwa mwica ntitwa mugi reka tumuterekaho tumwikundire nakunda nuko mva ntacyo nagira kwakiza hey bavuga ati aradukiranye atuguranye atwubakanye nzu ugasanga ni ibibazo gusagusa none rero iyo bigeza kuri iyo level niho usanga twe duhita ducelebrating tugahita dukora show ni uvuga ngo iyo ugwije ubundi umwanzi niyo ngera mu buzima bwawe uzarye show iryo joro uvuga uti buri hari achievement nagize akuzika ukana ariko nugwiza abanzu za buri no kugwiza imitungo buryo aga niho ntangiye kugwiza inshuti imenya gutangiye kugira yo urimo urakena tu menya ko mu minsi iri imbere utari buryo yes nyango aho twari tubikurije ni nyuma yuko ebi ipingo yandike muri gereza yego
inspiration ako tubuze kuvuga ngo yaturutse n'undi kuva ruri muri gereza kandi kandi akwipingu byanze bikunze yanga bikunze niho yavuye ibi ukiri muri gereza byanze bikunze urumva umuntu arimo kuvuga ati nshura gutaha nshura kudataha ariko bitewe nuko uziko ufite wenda bavuka beza kandi uzi neza ko ni cyaho ukekwaho ushobora kuba wakibona ukagitsinda ubona akantu k'agacucu ubuzi ko wakibona ukagitsinda oya ubikeka narengize ngo nta muntu ubura ni cyaha azi yuko azagitsinda eh ko hari n'igihe uburengana bitewe wenda nibindi nibimenyetso bigaragara cyangwa se nabagushinja bakakurusha kuburana ugasanga icyo ushinjwa kirahe nta muntu nyine ubukeka ko azarekurwa gusuba ngo ufite ubwoko nicyo kintu cyambere gitera ubwoba kibo nako turi kuza kuza kunja muri details zose ariko umunsi wa mbere wafatwaga AB uko umunsi wagenda gushira niko wagenda gusha kubona ko ibintu bigenda bikomera ufatwa bwa mbere wumvaga ari ibisanzwe ugiye kugenda ugasobanura bikarangira ugataha ngiye nafatiwe rimwe wafatiwe umunsi umunsi umwe nafatiwe ni wo munsi mperuka mu rugo icyo gihe ngo nagendaga ngo ntahe nubwo ngo wagiye kuri ugiye kwitaba singe nagiye kwitaba ngo baraje baramfata babaye nk'abandi ngo natije mfite baza kukwitwarira ariko se wavuga n'umunsi ribu yahamagaye umuntu igasanga nta tike afite bizagenda nabonye murangira arimo gusubiza iriya twita avuga ati ngo tuzashaka uko tubigenza ngo ariko nituba ngo tuzashaka ukuntu tumweranje ariko banayiguhada ariko oya baguha lift hari aho banabyumva vuba cyane oya bakohereza tike oya turimo bayo kandi dushangaye kuri momo bagufashe gukomeza ubwo turumva wajyaye ako byanga byakunze niho hantu taburira itike ndabihamye wanajyayo n'amaguru turaza kubihuza no kuvuga ngo abantu bose usigaye gukora akantu gatoya cyangwa se uvugana n'umuntu gatoya ati kuri ribu ndajya kuri ribu ndajya kuri ribu ibyo ntabwo ubu ngubu tubaje kubona ko hari ibintu bisigaye bikizwa bitari na ngombwa asonde ubu ribu ubu ntiyarushyeyo ubu ntiyarushye uratongana n'umuntu mu muhanda direct mu gitondo haguhamagara kuri bongo ino witabe wagera ugasanga ni runaka mwarimo ariko rero nubwo tubyita utuntu duto ibyo byaha biba birimo mu magazeti babirimo kandi wasanga icyo cyaha igihe bagishyiriyeho n'ibihano byacyo ugasanga ni kera bimaze igihe buriya hari igihe kizagera nitumenye amategeko neza dusanga ibintu byose dukora ni ibyaha ibyinshi dukora ni ibyaha kabisa kuko tuzaba tumaze kumenya ibyaha n'ibihano byabyo byamaze kuba active yuko nyine ari icyaha usange ndagututse usange ni icyaha kandi kirahari mu mategeko nkuko nanjye nafatiwe drone ntazi yuko kuyigoresha nta byangombwa ari icyaha banyeretse igihe iryo tegeko ryagiriyeho nsanga ni kera bimaze n'igihe ni kera cyane tutari twamenye 2018 2019 abantu bari bazi gukoresha drone bari bakeye oya bari bazifite ahubwo ntago twari twakamenya yuko ari icyaha n'amategeko ahari okay ndashaka kubanza dushyira ngiho gatoya ubuzima bwo muri gereza AB burashaje nta muntu wabifuza kongera kubivugaho ariko ni gusa nibuze ko nta muntu wifuza kubivuga uko uri kubimba nawe babyifuza ariko hari gihe babikoresheje sha man atari kabisa nibwo buzima bugora kubuganira ariko siko nta nibirenze iyo wageze yo urabyakira ubundi ukabubamo neza nta kibazo usangamo abastari bakurenze usangamo aburenze usangamo bagufanaga usangamo abatakuzi abakuzi ni no se siko bigenda n'ubundi ugeze mu bantu ugeze mu yindi community cyangwa community ni societe nibiki ni societe ni ibintu by'ingenzi ugeze mu yindi societe noneho nini irimo abantu b'ingenzi zose b'ingenzi zose usangamo abastari usangamo abanyabwenge buriya amageragere bamo abanyabwenge benshi ugasangamo n'abandi bazawuza zimwe nakubwiraga ngira n'ibyiciro byose so rero bose mukabana abagufana batagufana n'abatagukundaga mwari kumwe hanze nyine ibyo byose urabyakira ukabana nabo ntushobora kugera mu kuzagira ngo uko bimeze oya ntabwo nifuza oya ntese ntabwo wajyayo oya najyayo singubeshye ntawe utajyayo bibaye ngombwa kuko nta mahitamo uba ufite hariya niho hantu honyine nabonye umuntu ajya adahisemo ariko shaka biradusaba kwitonda biradusaba kwitonda kuko eba n'isaha umuntu yajyayo ni hari umugabo watubwiye ati nuramukubonye ugize imyaka 70 niba imana yigutije ubona ntiwafunzwe ushaka nujya gutanga igitambo cy'ishimwe ntukavuge ngo ugize imyaka 70 umugabo yarafunguwe ujye uvuga ngo ugize iki aravuga ati jyewe imana ishimwe ko ndinze ngeza kuri iyi myaka ntari nafungwa 71 ntabwo bagufunga nyine nanjye nibyo ndimo kukubwira nushaka nugize 71 nabwo ngiye gusebuta mana nirakwinginze ushimwe ko ngize 71 ntarafungwa ibyo ntabwo ari byarababeshye wowe jya ushima imana ko ikigutije ubuzima nawe undi gufungwa isaha n'isaha bagufunga
biraryana ariko biraryana cyane no kuvuga ngo icyaha ntago kireba imyaka iyo ukoze icyaha waba ushaje waba uri umwana baragufunga cyane turimo kubona ukuntu kabuga barimo kumuzana kandi atakibasha no kwiyagurutsa ahantu yicaye kabuga hari ubwo kabuga bimeze bite kabuga kabuga urumva we n'undi igihe cyo gufungwa nubwo nta gihe cyo kiriho kirenga ariko icyaka ugaje cyarare yero story zabo bantu sinjya nzimye oya impamvu nuko ibintu bya politika ntabwo gikunda kubyifata eh ntabwo nyankunda kubimenya byo ntabwo gikunda kubyifata nka kabuga muzi gutyo mu kwiryo zina kandi kindi ariko ntagomba nzi story iri behind ikindi ibintu byo byahindiriye cyane ufunze ibwo ibuka yatanze ibirego n'ibiki byose birazigira bimera gucyo byabaye ntahari ntakwari bamucana miliyari niba ari 50 z'amadolari yako yari yakoze iki kabuga Felicien ushinzwa kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi 1994 kabuga Felicien ntiwajya kumva kabuga Felicien nyine iryo zina ndaryumva cyane nyine mu bantu bafite ibyo bibazo ariko ntago mbamenya ngo yabigenje ate byagenze bite ariko nyine ubwo biba bihari okay aha ku ipingu rero buravuze uti reka nyandike byagiye bigaragara abahanzi benshi cyane ba DVD bavuyemo barimo bavuga ahimba indirimbo nawe usohoka muyifite byazanye DVD bamufunze iminsi ngaho ntabwo nibuka iminsi nawe yafunzwe DVD yafunzwe iminsi mike cyane ndakeka ari nk'icyumweru cyangwa bibiri ariko byagenda koze urumva nawe yakanagiyemo yumva ko byifashe ndagiyemo ariko ntago hari umuntu Aramona aje muri comment indirimbo yanjye. Ngo ariko shanga ibyo nibi kiri kwigira. Ngo ameza ne shanga ugurisajije shanga gutangiye kuririmba ngo baragufunze. Niba umuntu afunzwe igihe kingana gute? Hari umuntu ubifitiye nyine inzigo ku mutima we ibyamubaye akavuga ati gena afunzwe imyaka ingahe n'ameza. Nibyo rero nanjye nayingiye gutangira ngo harya kuri iyi minsi ibyo mwari bibiri shabure yawe. Yarafunzwe. N'uwo iminsi itatu harya ninde? Nabwo aba yafunzwe bro. Hari uwo bafunze iminsi Joe West bamukubise iminsi itatu asohokaga nawe ari kukugera ariko umuntu wese wageze imageragere burya nubwo wagereye ugabuye Joe West yagiye imageragere wagiye burya mfatira ku wageze imageragere ga hano kuri sitasiyo ni kimwe no muri covid si badufungiraga se uzi ko buriya brigade ariyo mbi gute se ye brigade uzi impamvu se brigade ariyo nyine ibangamye aba ni ahantu mutisanzuye bivuga ngo ntago nti muba nyine muri abantu bari mu gihodi kimwe yego ariko imageragere haba ari ubwisanzure murabyuka mugatembera bamumeze nk'abari mu yindi karitsi ubundi buriya nyine mageragere n'undi murenge n'undi murenge wa Nyarugenge ni Nyarugenge ubanza uvuga ngo nyine haba harimo ibintu byinshi bituma wisanzura ugira gute ngo muranabyuka ngo reka tujye gusura abantu batuye hanze ukanambara neza ukanoga ugashyiramo agacongo kawe oya kajya gusura umuntu utuye mu gihe nukuri ko imana iba ngobeshya imana kisiga amavuta kabisa n'agaparufe ukitera ukajya gusura umuntu ukajya hariya hepfo gato ntuhatinde isaha imwe ibihagije ugahita wigarukira ugakuramo imyenda ukambara iyo mu rugo ushaka kujyayo ntabyo nifuza ntabyo nifuza nta nibyo nshaka birakagenda bizabona yawe yashaka ntuzajyeyo nyine bibaye urabyakira kubera ko nta yandi mahitamo ariko urasenga ntuzajyeyo oya n'abantu bansengera sinzajya uzi njya gufungwa mani hari umuntu wabimbwiye urumva suzi ko muri kiriya gihe nari ndwaye umutwe se ndabyibuka subika tuzenguruka ahantu hose nigeze kujya ahantu ku mumama w'umurokore ngiye ngo nsengere za Rwamagana harya Rwamagana ndumva bizi twari kumwe sinzubyibuka ko twajyanaga ahantu henshi noneho uwo mumama yarambwiye urumva ari gusenga nyine ari gusenga ni abantu badahara abantu batajya bemera ibintu mani ngo by'imyuka imana ni kubonekerwa n'ibiki no guhanura mani uwo mumama nanjye nari umuntu utakunda kubyemera ariko kubera ukuntu umutwe nari ndwaye wari umeze fo najyaga ahantu hose kugira ngo mvurwe noneho ngeze urumva arayamuha icyo nzi urumva ngezeyo uwo mumama aransengera arangije arambwira ati ariko rero njye ndi kubona imbere yawe hari gereza hari imiryango ya gereza ugiye kujyamo mu mutima nkajya mvuga nti aha ya bwa butekamutwe bwabo buratangiye sasa nari nzi ngo ushobora kunyaka amafaranga ariko ubwo akabimbwira ari gusenga nanjye natuje mu mutima nkajya nyine mpinga bya bindi by'abasore dupinga ndanitahira ubwo ni mu cyumweru cya mbere mbere y'uko mfungwa yego noneho mu cyumweru cyakurikiye arampamagara
Мама гаю умв, нине. А матквари муру фатум. Матквари муру. А рама магаран, хотя нанга кумуита. Узинга дюгу сама фра, куя куя кусенди. Вау, эй, мань баратавари куле вичи чига. Рама вчера на го яре ви бигани. Но мама мани мукор. Рум, а рама магаран, хотя вуган ваша. Кама фра, бича вару коре, на бича. Нанга кумуита. И чумеру дишари кума магаран за кумуита. Мури че чумеру не бона фатиуе. Ранжана баранфунга, мазе мунху квез. Бона бижибут. Давуган хай кускурия мумама, ариби яри кумханорида. Рикомва, абану ваджа ва пинга мани го ваханузе ни вакор. Динаи ну мунуку нда го пинга рико, бро нарабиже меч. Рум вакониене. Укабжа няра, яво я мамня ни юмги таба я шура огя ти кори бини бини би идирези курго. Чане ну вунди, нанже ни бжона чец, ни бжона чец. А нанже дунго ману ва пинга бирави ну куп. Э на урум пинга. Шари конже вунза ямже мер. Нуко узесимамфу. Имамфу нанзе кумгита бахарунди орансенге ембере. Арансенге арансенге нюмай минси юминси хита ту ансенге аняка миллионе шатумган. Гони могури за миллионе шат. Гому чене. Ако секвери чаба нуба бугири за меньше баба рабачен. Ако лера баба с обисо арунди рабачири. Усе баюнго сабачири. Вате камо. Ава бачина на него сангара ава туво. Ава бачина ава туво. Умханузи умучене ни умханузи. Пасика тоже бага пучина езу. Наша кубивумбра кумханузи умучене. Ажу акубари умханузи уханури бжаня абжу. Умханузи умучире. Ава ру умутуво. Акечи ватизгану утуво. Эээ. Аракатин гана вот кава нерете анаба гручи. Кава нерете анаба гручи вину джогу туво. Рану тека бутка туа. Вонгу бухари ибжаха. Ибжаха дитку буриганя. Uriganya no kwihesha ikintu cyundi none ibyo byaha iyo ugiye kubishakisha ubisanga muri bene abo bantu none icyaha cy'uburiganya cyo sha nta muntu kitazapfa gufata ubundi muri kuri kino kiganiro ashaka bitekereza n'abarasaka abantu bitonde ubundi ikintu kijyanye n'umufungo w'abandi ushaka kukibagirwa ubundi umufungo utari uwawe ubirebe ubibone ko atari uwawe uzikona na kimwe kijya munsi y'imyaka ibiri sha umva nkubwiza ukuri amafaranga yanjye nayo nakoreye nahawe n'umukiriye ubu ngubu nunampa n'amafaranga muvunye ntago giye nayemera uyampereye ubuntu yampurebe aya nuko nayo nafata nuko nayo mfite aya ushobora kuyampa ndemba nkubwira icyo mbivugiye umuntu ashobora kuguhereza amafaranga yana kuri kodinze ahubwo yanashyizeho nimero cyane ejo akaguhinduka akajya kuvuga ngo yarakugurira wanga kumwishyura ati genda muhaye amafaranga ikimenyimenyi mugende murasanga mu note afite harimo inote yanditseho muvunye gato cyane rwose bayireba bakayisangamo niyo mpamvu ubu ngubu ngiye ukimpa amafaranga nzajya mpita nyashyira kuri banki ibimenyetso byose bajya kubishaka muri banki ubu zibanganyije ibimenyetso cyane rwose uri zajya kwishyurira yakoze kukwishyurira kuri banki nabyo nabyo ko bajya kureba rekodi bagasanga nayo bagasanga yayaguhaye ajya yaguha mu ntoki yijyanire ariko muvunye amafaranga atarayawe ujye yahunza amaso wirebere hirya wumve ko atari yawe kuki byagoha mu yatari yo wazize ko wazize drone uzi ugeze mu hariya buretse witonde iyo ugeze hariya mu imageragere uhita umenya ibyaha byinshi biri hano hanze abantu bakora batazi ko ari ibyaha n'ubu ngubu muvu hari ikintu ushobora gukora ngiye ngahita nirukanka kandi wuze ko nta kibazo gihari ngahita niruka ngahita munga nzi kwisaha n'isaha bari buze kuntwara kandi bagahita babati yarari kumwe nayo mbabarira iyo ugeze hariya harya ninde mushuti wawe buri yuriyo tewe yari inshuti yawe mbona gato twari cyo ubundi umuntu wari inshuti yanjye waruri yari wowe none ubigire gisekeje Jean Paul harya ntagarajyayo ntagarajyayo eh umunsi nagombaga kuza kureba ndayi imbere y'Imana yo mwiju nari kuza kwa gatatu ta kwa kane none oya mva kubwira none ngiye na kese yambayo ndakubwiza kuri kw'Imana nari nemereye abantu ko ndi wa lift tukazana kandi kubera ko nari mbizi kandi wanje kurebayo bagira ngo ni mwe bafitiye zo kwa none uzi ikibazo cyambayo Gushaka kwimba lift kubera ko watashye. Byarangiye mbajyanye njya gusura umuntu ntazi ndagenda nshaka. Waranabajyanye? Narabajyanye ninjira n'amajyagenda nanjye njya ahandi kuriya murongo. Uranahaha? Ndanahasha. Sura umuntu ntazi. Ndetse wasuye. Umutipe yitwa Gatete. Ndahiye imbere y'Imana mwijuru. Nana mumenye twabaye n'inshuti ubu ngubu. Yavuze ati umuntu waje kunsura atanazi bati ni umushuti wacu yaduherekeje. Nkabaye inshuti se. None se arenda kuza. Arenda kuzana izina ry'Imana birangira gutyo kumuntu abyuka abantu bari mageragere nta gatete nziyo kandi abantu bose bari yo musipe w'inzobe cyane yari umupolisi yazize ibintu byaruzo abantu bose bari yo kwari ibikarasha abantu bose bari yo kwari ibikara nta muntu hari ujya yuri muzungu kandi mubona rwose ukayibona ni inzobe cyo ko hari abantu bagerayo mu maso wabo ntihahinduke ibona gakomeza ari inzobe n'umubiri ari wa wundi kabisa ibi ukuntu utanga umenyere ukunda kwirira utuntu twose ushaka imirire yawe ntiyo gutonda hari uraturije twoshaka
bakufite ibifaranga kurireho nurujijo none utagira ngo hari umuntu aragenda akabaho nabi afite amafaranga kubaho nabi wabaho nabi ariko ariko nta bushobozi ariko ufite ubushobozi bro nyirangara marabikemura hari aba nyirangara muraha akantu kose ushaka baragatuma akaza cyane n'inkoko ni hene wayigura izina ry'Imana byanyabye hene igura 70,000 hene yokeje imeze neza bakayizana bahonga ugasangira abantu bahonga uko ayaya ugakora shoka bisuka rya neza nari kitemwe naka akayoga oya nzoka sane musinde mu rwane kandi nta muntu wemerewe kurwana muri gereza iyo rwanye barafimura ufunga abyo izindi kasho urafunze warwara urafungwa kabisa ariko gufungwa n'ukuvuga ngo nta kindi cyababa kwagiriza no gufunga bakazagarura nago amwe n'ukuguhanura n'ukuguhanura ariko hari cyaho ukora bakagusubiza mu rukiko ugasubira mu rukiko ukaburanukana katirwa z'umuntu uri muri gereza ari uburenganzira afite bwo kongera gusubira mu nkiko ukirikiremwa muntu kandi ubukoze ikindi cyaha uri kubyumva yere abantu bakate buri kandi icyaha cyose icyaha gikorewe mu hariya kiba kingana n'icyaha cyuri hanze akoze nubwo ngitegeko ribahana nirimo ibiraza ikagufata ikakujyana kajya mu bugenza cyaha kajya mu bushinja cyaha uri kumva kajya mu rukiko ukaburana bakagukatira cyangwa ukabumwe mbese n'ibihano byose bari bimwe niba wari utegeje amezi abiri ngo utahe ayiwe wakomerekeje umuntu baragukatira gukubita no gukomeretsa ibihano byabyo babigukubita ukomerezeho yayandabiri nuyarangiza ntuyarangiza ukomerezeho cyangwa se bazahera kuri yayandabiri ukomerezeho uya urarangiza uyo nyine ugakomerezaho ugatangiye igihano bushyashya y'abantu bafungiye burundu ntabwo najya mbegera yashatse yakwica nanone birashoboka umuntu ufunze burundu ugira ngo ikibazo nahita kwica ntawe nzi ibyabaye ariko nanone nanjye narabatinyaga ntuzi ko ntacyabahomba ariko nanone urebye ukuntu ubu ngubu imageragere bimeze nk'aho hari ngo hasigaye wajya ngo mbere ndabizi hari discipline nyine ukuntu nta bintu byo guhohoterana bikihaba ubone ngo umuntu ngo utumve ngo barango bararwanye kareka ibyo ntibibaho none ubibeshye kurwana n'umuntu yo ngira ngo n'izindi mfungwa mwaguruka ntabwo wapfa kuzicika ntabwo warwana mani baranabakiza bitewe n'ukuntu bazi yuko ari ikindi cyaha mugiye kongera gukora bahita babakiza mbere yuko mugira ikintu mukora ariko numvishe ngo hari ibyaha bimwe na bimwe ugera mufunze ugasanga wakiriwe nk'intwari aba n'ibindi ugeramo bakureba bose intwari y'inyabyaha ibaho niba ndavuga abantu bo muri gereza ugasanga nk'ikihe cyaha wumvise nk'ikihe cyaha oya wenda urabona nk'abantu bo muri gereza wenda imfungwa niko tubyumva hari igihe abantu baza bakabikubeshya kandi ukabona nk'umuntu baramufunze bavuga ngo yanyereje wenda nka miliyoni nka 500 ku buryo izindi mfungwa iyo zikubonye zibwabeshya zikubonye sazi hariya rero gato ngo watandukanye n'umuntu bazanye yafashe batandukanira he noneho ngiyo bakuzanye bavuga ngo yafashe umwana uzantu batandukanira ko arya neza kubera amafaranga afite naho ubundi ku bijyanye n'ibihano byo nta kintu wowe ntabwo mvuga ku bihano ndimo ndavuga izindi mfunga uburyo zigutereta uburyo zigufata nk'iyo bakuzanye bavuga bati umuntu yafashe umwana ku ngufu sibyo ubana nawe mu gihode undi bakamuzana bavuga bati yanyereje miliyari abyanze bikunze ngo hari uburyo umuntu wanyereje amafaranga wanyereje miliyari aba ari intwari yego umujura umujura asaba intwari reka ni ukubeshya ahubwo wenda icyatuma umwisunga kuko yaba afite umufungo yakugurira wenda abyoroshye kuntu abantu turi babi ni ukuvuga ngo bose bariyorobeka ngo bakore ikigo muri kumwe muri gahunda kubera yuko bazi ko ufite ifungo noneho bazanye bafashe umwana ngo bavuga bateto cyangwa icyo cyakahambirwa ariko man njye mbamo n'ibyo byaha byose nyine ubona yuko biraringaniye iyo muri hariya nyine mubona ntuhese reka nkubaze umuntu wanyereje miliyari sibyo n'uwibye laptop n'abajura bamubana mwese mamuri abajura mubana ahantu hamwe ntiyakwiryaho ngo yigire ibiki byose mubamunganya ni imibereho abari imwe ese njye ndimo ndibaza muri gereza hashobora kuba hari uburyo wenda bava bata abantu bakoze ibyaha bikomeye babahangaha abandi babahangaha cyangwa mwese ni mu rugo ryaba ari ivangura ryaba ari ivangura kandi urabizi ko mu rwanda nta vangura rihaba baba ahantu hamwe bose aho ahantu hamwe ugasanga umuntu wibye telefone n'umuntu wishe umuntu barararana cyane rwose noneho n'igihe muba muri inshuti noneho ikintu kiba kirenze hari igihe usangamo umuntu wishe umuntu ariko ugasanga mani ni umwana mwiza ni ukuri ukabona n'imyitwarire ye ntari yakagombye kwica umwana mwiza ukibaza se nk'ubu uyu yamwiciye harimo umutipe ngo washinjwaga ntabwo yarisha uruhinja niba yarisha uruhinja akarushyingura ariko nyine umurebye ubuzima mubanyemo ni iki wabonaga yuko nyine ntari ibi yamaze guciringa nyine niyo mpamvu babyita ngo ni igororero uba wagororotse ugasanga ni umwana mwiza arirwana n'abandi bantu bagahanira
wabonye kazungu urareba physical appearance ukabona ntago ari umugome ariko bakubwira amantu ariko imvugo ye imvugo ye ni ibyo bintu bya kazungu gye nari mbizi mu mafilime gusa Kazungu Denis. Kazungu yabaye umustari da. Mama ziko yaje muri kikwaseka. Ma, cyakora abantu bagira umutima utaba. Rabintu ngiye naravuze ngo rikore ari jya. Reba Wikipedia yasuyize. Yego. Ya Rwanda na Cyril Kira. Umwe ari di ipotini mama na we. Hey. Is a Rwandan serial killer who murdered 14 people, most of which were women. At the time of his arrest, he ran a motorcycle spare parts shop. Nyine bamura muvuze no musiri yo killer wisha abantu 14 muri bo higanjemo gitsina gore. Mana wa mutipe. Tuvuye mu rukiko ubundi yari yaje guhongera gukoreka nkubwiza. Kubura na gufunga n'ifunguro ry'iminsi 30. Kazungu dukubitanye mageragere najya niruka. Najya nakiruka. Ya yanakwica. Yakwica. None se umuntu wica mana aje akicundi bona nakiri mu byaka kicunda. Umva uko icara cyangaza kirimo. Njewe sinzi ukuntu mba numva ibyaha bibaho byinshi ariko hajemo icyaha cyo kwica byamaje kubifata ibindi byamaze niyo mpamvu nanjye nabwiraga ngo muri gereza ngiye ujye unyereka ngo umuntu yishe abantu kandi nakubwira ikibazo ari igihe ubona ari umwana mwiza hari ugasanga wa wundi bafungiye telefone niwe ubona wagombye kubyo hari igihe usanga aribo bafite amakare ya dandi reka tugarukire ku ndirimbo AB ibyaha byose utangira nka vasi ya mbere muri gereza irimo kwandikira indirimbo umutwe wawe watekerezaga gute uko wabitekerezaga kabisa umwiza ukuri uko nabitekerezaga niko nabyanditse natekerezaga ibyabaye kabiri ibyo nandika ubundi rero birango nkawe umuntu ntiyakuririmbisha umuntu uri buze kuza kuyikenera turaza gushyiraho link yayo hasi aze kuza kuyireba ubundi ubona nawe naba bantu babarimba nagize ibihumbi 40 dore bayirebye nayibonye 40 byuzuye kabisa muzende yamukanya dukomenti niko twari turimo harimo comment barimo baravuga ngo ndapa nka Jay Polly warabibonye dukomeza urapenga twibukije Jay Polly n'ibiki kubwiye mpamvu nice nze nkumvisha wayizu uhimba nise nkuri ndi oya nahise nkuri ndi none ntaguri bure kure ndakaburi umva nkubwire oya ko nyine n'abantu babinsabye bro babinsabye kandi iyo abantu bagusabye ibintu ntaribi baravuze ngo mbibutse Jay Polly bumva ngo narapye nka ibaze ko gye nawe ugira comment ngahita mbona murandasa natangiye kugenda mbona mutse akubiza mingo bwo naje ukuri yabantu bo bubu ngo bumvise ndi kurapa nka Jay Polly kandi nge nyandika ntaho byari bihuriye uri kumva reka wumva kandi ndimo ndakora nyine ubwo nahise manukana ni urambwira niba ari nka Jay Polly mbere yuko mvuga ibinsabye umwanya n'imbibi ntiwumvamo ikibi ucike wowe ntaribi ndasa kuvuga nziga ndaruza uruziga iyi Kigali turi mu nzi byayo sinawusha niyo mpamvu usanga nyabingi zabo zimusha turi mu murwa h'ishyari ryaminujwe n'amasonji aho usangira n'inshuti ya sidi ikagushyingura wowe wayireka itone gatoya mani waretse tukagumye mani waretse ongeraho gatoya wenda ongeraho gato igize imbere gato yenda numve ko kavazi ka kabiri numve baraza kunshishura mana oya naga bakoshashura ukabareka twamaje kusobanura uburenganzira bwa tamenye ko Kigali nta wiramira this time uramenya ko yisi nta balance uririnda gusangira n'umurwayi w'ifumbi ari gusomane n'indembe ya hepatite iyi kaci elzi basuta yiznigo yibazuri mahanga utazi by'urubyiruko rwikaya burya iyo ukennye umutima uba ukennye no mu mufuka ariko iyo ukennye umufuka ufite umutima urakira nababwiye ko imana idacoma murapinga murasara babwiye ububi bwayo bwo murasizora iyi keje eri ni danje aho usangira n'inshuti asidi ikagushyingura Mani ngo wanga gusangira gusomana gusangira wanga gusangira n'umurwayi n'urwayi ifumbi ugasomana n'indembe ya hepatite alaye ebi ariko ni imihanda irimo kukwigisha ibintu byinshi oya je mani ibi bintu ari imbizi ariko ahubwo ni icecece hari umuntu wanditse muri comment ndashaka ngo ujye ushima imana ko bagufunze ngo gereza ngo itumye ngo umenye impano ushaka ngo ufite ngo utari uzi ko ufite oya hari impano nyinshi wari wibitsemo twari gatugana cyenshi se nk'aho ubwini hari ibintu bimwe na bimwe udashaka gukora ariko mbona ufite muri wowe
Oya rega hari igihe umuntu abaza ibintu byinshi ariko kugira ngo ube wabikora byose ukaba wasara. Oya ngena nabonye speed wavanyeyo. Mita mvuge nti mu type noneho kabisa. Aje yamaje kubibona kisa. Yerezira kwigisha mwana. Nibwo yese utangira gukorera studio yawe direct nta nubwo yatwagira ngo ibyumweru bibiri. Studio ishuri. Ishuri ya shuri ryigisha. Eh byatwaye ibyumweru bibiri bifunza aho. Ibyumweru bibiri kabisa. Byose babirarangiye. Eh. Aha, ni kuvuga ngo kuki wahisemo kuba wakikorera indirimbo. Aya indirimbo mani yarakoze kubera ko re nka televiziyo ari kuyikina nta kintu navuganye n'abanyamakuru bino bavuga ngo abanyamakuru ngo barya ruswa indirimbo nziza ntibazikina mani ibyo bintu yarasanze babeshye nge umuntu abantu bajya ba kamera kuri televiziyo zabo bakanyereka kesi turi gukina flash tv iri gukina nyine mbona ebana ni feedback nziza byahatari yego waganira n'abandi banyamakuru bagenze wa hanze no wende akabanyamakuru reka tugashire ku ruhande bamaje gudutera shot ariko se ubone uzabigarukamo nzabigarukamo. Ebi twanjye tukwitegeye kuzagaruka mu itangazo makuru. Nzarigarukamo. Oya. Kombona muri kora mukambara neza mukarya neza. Ni gute? Witeze wabara gutya wowe ugikora itangazo makuru? Eh. Niba nararivuye mu nkambara neza wowe warivuye. Uri gukora miki? Nzakora iki? Sinakubwiye. Uzashaka ikindi ukora. Sinakubwiye ko ibintu bitavuganye bwinshi cyane. Ntabwo ujye ubikora. Nta kintu bishoboreye gisaba ubwenge. Bale. Uri kuri musiko nari ngubwiye ariko nasaye kuri kumashini uko gukora turavuga nge ibi rwose ibintu z'ibi byinshi cyane cyansekeje ngo kiwarekiwarekavuga twabivuze tuvuga aya niyo zavyumvise ariko icyo cyo eh ariko gende ndashaka abantu bategereze no link iyi ndirimbo ni sora link abantu bazayumva dupinning yingi cyangwa tuze gupinga iyi ngi sora ipinning itari kuri YouTube yazoga turapinning iri kuri YouTube eh no washobora kuyishishura yishishura yisohore ntari aha ari ukuntu abantu bajya batubwira Ese bintu mvuze urabyumva. Ego naje urakwishishura ishishura. Wa yatura bamera nabe. Anga bona miyaga tukiri akacu kaba yakacu. Ibi ari kuno umuntu ajya gutya gafungwa wa maramo nka meza 5 umwaka imyaka 2 n'igice. Wasoka vuga ngo ari bintu mbona byaye. Usoka hanze. Asanze ni nko kwabise. Kira kimwe cyari cyarahindutse. Ntabwo amaze mu gihe kinini. Ameza 4. Wese wazagiye ukamara ibyumweru bibiri. Kwari bikeye. Na uzasanga nacyahindutse. Uzameza n'Imana muri gereza. Abari nk'imyaka 4. Nane yugezemo ugakubitana n'abatipe bakatiye burundu cyangwa bakatiye Vincent ukabwira ati cabanka ati ameza ne shangoto ngoye n'umuribuze uzagufata ntaragufata ntarajya no kuyikosa nyine bahita bumva ko unturana fungwa nago bari bafungwa eh cyangwa se bakakubwira ati wowe watashye dore urimo hariya uri ku muryango we wagiye nyari igihe ugeramo bakwerekana b'imyaka 20 cyangwa 25 ugatinya kubabwira igihe wakatiwe oya ntago wabitinya natwe twagiye yo batubeshye ibyo bintu ngo uyuvuze igihukatiye ngo yari gito yokakivuga ngo barakurakarira ngo bakakwanga n'ibiki n'ibiki ariko wapi man reka nyine barakubwira ati wowe ugira imana ntari bi wowe mu minsi mikuru abo wicomoke ariko nta rwango ruba rurimo nta nuruzamo cyane ko atari wamufungishije keretse ugize nk'umwaho ugasanga umuntu wafungishije umuntu uzi ibintu biba hariya nakubwiye nti ugeze hari ura chilling usanga umuntu wagufungishije nawe mwese muri inshuti Unasangira. Aga kare kugira ubusobanuro z'ukutazahansa. Ya kare ka ntago wabimubwira. Ndese aka kanyoma muri mu buzima bumwe. Iriko byumva ntese wa mucyurira ngo naruzi kutazahansa anga wora havuye. Ani nge yagusigamo. None se nkatiti. Nkatiti nk'umucamanza ihari umucamanza wigeze kumukorera ku rubanza. Nawe mperu namusize yo bafunganye. Ayiwe. N'umucamanza ngo wa mbere ngo wamusubikiye bwa mbere. Ahubwo yaje gukora icyaha baramufunga mani ubu buzima gufunga no gufungurwa ni ibya buri muntu kabisa ebi ngira ngo twiganira ku musozo kugira ngo tujye no kwa Yongwe wa mugani nkayo yose kwa Yongwe eh tujye kujyayo bagiye mu rugo kwa Yongwe oya giye gusomerwa kuri kiko bukanye gusomerwa bifungwa ni fungurwa y'iminsi 30 ari nigiye atara kugira umuntu agahita amurekura cyangwa se n'umuntu ugasanga baravuze bati banza ujye mwongere uyikubite ibyo ari byo byose hari urubyiruko hano hanze biri kubona nawe ukabona ibintu bikoresha bamwe na bamwe bagasanga baravuga ngo ubuzima buroroshye abandi burakomeye ubu yutekereje urubyiruko dufite ahangaha ubona imbogamizi rufite mu buzima ari izi imbogamizi gushaka kubaho uko batari gushaka kubaho uko bagenzi babo babayo uri kubisobanukirwa nifuza kubaho uko muvunya abayeho kandi nge nta bushobozi mbifitiye uko byumva ibyo rero bigushora mu bujura mu buhemu
mu bintu nyine by'ubugoryi cyangwa se ugashaka kujya kwemeza abakobwa ngo bereke ko bayeho neza kandi ubayeho nabi ugasanga niba warufite bibiri urumva niba warufite bibiri ari byo ari wari bukureho igihumbo karya nijoro wenda ikindi gihumbo kagishyira ku ikarita ugatega bisi ugasanga bya bibiri ubitegesheje moto kugira ngo umukobwa ugiye kureheba abone yuko umeze neza iryo joro ukaburara noneho wagiye ugasubira ugataha mu rugo n'amaguru uriko byumva mbese urubyiruko rurashaka kubaho ubuzima butari ubwarwo n'abakobwa ugasanga umukobwa arifuza kubaho uko mugenzi wabayeho reka ndebe reka mbare nk'umukobwa ufite amafaranga ali yasafite amafaranga none ugasanga nk'undi mukobwa udafite n'icyacumi cy'amafaranga ye arebye ukuntu ari yabaye akavuga ati mana yanjye nawe akifuza kubaho kuriya uri kumva na mentalite agashobora kuba yakwishyiramo ngo buriya ngo ayakura mu bagabo nta nabizi wenda ariya yarayakoreye yakoze noneho agahita yishora mu ki muri ba bagabo azi ko ari hayakura nawe ugasanga byishoyemo akagenda akahangira icyo areba n'akanabipfiramo ugasanga nyine urubyiruko ruri gushira gutya kubera kwigana ubuzima ukomeje kuri hariya nanjye mpita ngaruka kuri ino kuramo ingofero turebe sha Uzatse warameze mani igihe utaruhari uramo turebesha mwana wanjye oya nta kibazo nawe uyikuremo ntacyo bitwaye uyikuremo aha reka tugarukire ku ntama zacu ibindi turabigarukaho nyuma urumva ejo bundi nyuma y'uko hariya kurungira ngo n'iriya gurupe yiwe iriya Kigali Boss Babies abana benshi barimo baravuga bati iyi gurupe ko tubona hari uburyo irimo kuyinfluensa abana b'abakobwa gukora iki gushaka nabo kubaho nk'uko ba ariya barimo kubaho hari abo bigeze bategeka kubaho neza hari abo bigeze baforusa kubaho uko babayeho babayeho ubuzima bwabo bararya amafaranga yabo bakayarya mu buryo bashaka sibyo umukobwa ushaka kubyishoramo uwo ni ushaka kubaho bwa buzima nakubwiye ntazajya kubabeshyera ngo bari ku influence abana ngo kubaho ubuzima babayeho niba uri umukene ba mu bukene bwawe uri mu biki wariye nabi ukaburara ukabwirirwa kandi igihe niyo nzara yaguhitana ariko ibibi cyawe byonyine bigumane wenyine reka kubishinja abandi bantu sibyo hari ibintu hari nabwiye kasiye fizo nafite ukuntu nawe yikoreshwa intro kwa kundi basabe bajye ku mwese kumwe mujya mukora intro abanyamakuru ngo niba ngo umeze nabi ngo ihangane hari ubwo ejo byakemuka ko hari igihe bitakemuka bikamuhitana ntabwo ibintu byose reka bikemuka ibyo bintu byo kumotivetinga abantu rero mubabeshya mubwira abantu ati niba ubayeho nabi haguruka ujye gushaka amafaranga ukore jya kugikwa urumva ureka kumubeshya ngo hari igihe ngo byakemuka birakemuka atakoze sibyo muvu ntabwo biri bukemuka atakoze mwebwe ahubwo mumotive abantu kujya gushaka akazi mureke kubabeshya ngo niba ngo ubayeho nabi ngo ugeze gutya ngo bizagera aho bicemo bicamo gute urubyiruko rwose ko rwirizariza ngo ubushomeri buratwishe n'ibiki n'ibiki byose reka nkubaze ikibazo utararengaho urubyiruko ko ruravuga ngo rurakennye nkaba mbona arena yari yuzuye urubyiruko kwinjira yarangahe yarangahe harya hari harimo ngo niba ari ibihumbi ngo ngeze nigeze njya yari 20 niba arangahe ufite n'amafaranga mw'abantu ubwuzi ngo amatara azimijwe bakazamura amatelefone zazamukaga ama iPhone urumva sibazihindukiza bakamurikisha nyuma yego ireba urubyiruko urubyiruko rufite umukuru kugeza nawe leta y'u Rwanda yafashe umwanzuro wo kuvuga ngo bajye bafunga ubari saa saba mu rwego rwo kugira ngo bareke bagabanye ubusinzi nanone no guspending amafaranga mu nzoga wagakoresheje ikindi kintu ariko biriya bintu nubwo wenda byabangamiye abasinzi urumva ariko nanone hari ikintu byafashije sibyo nuvuga ngo umuntu yashoboraga kuba yanywera miliyoni guhera saa 12 amini saa 2 wenda z'umugoroba kugeza mu gitondo saa 11 akiri kunywa akaba yamara nk'ibihumbi 500 ari umusore sibyo ariko saa 8 byose buriye nka desa ayandi ukayasaving na desa sinzi ko wabuye umuntu wese wavuye mu kazi none wo kugira ngo unabyemere neza ukuntu ireta ireba kure umuntu wese wavuye mu kazi akajya mu kazi nubwo utakiri gutaha ukava mu kazi ukatira mu kabari ntabwo sasa wabasinze ntabwo waba uri agasinda bataha bari soba uko byagenda kure ariko ngiye hari ikintu cyagusaba ntibazongere gupima abantu batwaye imodoka banyoye kuko ntibakinywa ntabwo bakinywa ibyo bintu ni ibyawe nanjye ni ugusaba reka dusoze kandi ngushimire kuri aka kanya kawe nawe wafashe kugira ngo tuze kuzaganira indirimbo kandi nisohoka nabwo rwose nizeye neza ko nzakuririmbisha bayirebe ngiye ntabwo ugiye naririmba naririmbize nanjye ntabwo naririmba nzajya nyipureyinga iyo mubwira ngo turimbere mubwira ngo nyipureyinge tuyumve ntabwo
ariko bazayumve indirimbo sindamenye izina nzayita ariko izakurikira ku ipingo ari indirimbo nziza mfite n'indi ndirimbo na papa cyangwa nayo nenda gusohora acha album iri hapi kabisa bayo uyu muziki niyo nizatuma ninwera rika ndaje ngukunda ushimire cyane ushimire n'abakunzi bacu kuri 3D TV Rwanda ndagira ngo ushaka kureba indirimbo ya AB yano wandikemo AB gadwingo wandikeyo ku ipingo urahita uyibona rwose na umufashe kwisharinga rero kuyagera ku bantu benshi cyane uko byagenda kose ibigano byacu byo nagaruka bisanzwe ba Joseph Muvunyi akagaruka kabaragacyari ku rundo akagaruka nakadikaza nta kibazo urakoze cyane sawa sawa.